Imena Official muri gahunda y'amakuru agezweho. Nizera ko mukomeje kugubwa neza cyane aho mudukurikira muherereye. Mu karere ka Rusizi, uwitwa Ngendahimana afungiwe kwirara mu nsina z'umuturanyi we akazitemagura. Kuri sitasiyo ya RIB ya Kamembe ni mu karere ka Rusizi hafungiye Ngendahimana Jean nyuma yo gutemagura insina z'umuturanyi. Insina z'umuturanyi we Ntirobanura Jean. Ngendahimana w'imyaka 51 akurikiranweho gutema insina z'umuturanyi we Ntirobanura Jean w'imyaka 65, bapfa igiti yari atemye mu murima wo Ngendahimana apfa na mushiki we witwa Nyirandarwemeye Alphonsine. Avuga ko yibarujeho aho bombi batuye mu mudugudu wa Kavuye, akagari ka Ntura, umurenge wa Giheke. Amakuru Imvaho Nshya yahawe na Kamariza Jacqueline ni uko Nyirandarwemeye Alphonsine ahuje se na Ngendahayo yibarujeho umurima wa nyina w'uyu Ngendahimana, anawubonera icyangombwa cy'ubutaka. Hagati aho, kuko Ngendahayo yafunzwe, afunguwe asanga uwo murima mushiki we yawibarujeho ntiyashirwa, bakomeza kurebana ay'ingwe, avuga ko mushiki we atagomba kwibaruzaho umurima wa nyina badasangiye. Yagize ati: "Intandaro y'itemwa ry'izo nsina yaturutse ku biti bine byari biri muri uwo murima Nyirandarwemeye yagurishije. Ntirobanura Jean waguze agiye kubitema atemye icya mbere, Ngendahimana aza kumuteraho amahane ngo ntiyakagombye kubitema, undi amubwira ko yabiguze. Ngendahimana aho kubyumva cyangwa ngo agane ubuyobozi, yirara mu nsina za Ntirobanura arazitemagura." Avuga ko inzego z'umutekano zahise zita muri yombi uyu Ngendahimana Jean, ashyikirizwa sitasiyo ya RIB ya Kamembe aho akurikiranyweho icyaha cy'urugomo yakoreye umuturanyi we. Umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Rusizi, Habimana Alfred, yabwiye Imvaho Nshya ko Ngendahimana Jean yahohoteye umuturanyi we amutemera insina, kandi we yatemaga ibiti yaguze n'ufite uwo murima byemewe n'amategeko, awufitiye icyangombwa. Ati: "Yamuhohoteye amutemera insina ku maherere, niyo mpamvu rero twamufashe tukamushyikiriza RIB sitasiyo ya Kamembe ngo akurikiranwe icyaha, nikimuhama azarihe imyaka y'umuturanyi we yangije." Habimana yasabye abaturage kubana neza mu mahoro birinda umujinya nk'uriya w'umuranduranzuzi wo kwangiza imyaka kariya kageni. Ugiranye ikibazo na mugenzi we akagana ubuyobozi aho kwihutira gukora ibigize icyaha biteza ibibazo ubikoze, bitanaretse umuryango we uhahurira n'ingaruka utiteje. Nanga dusoreje aya makuru rero, mukomeze mugire ibihe byiza cyane. Reka tuzongere mu bindi biganiro, mukande subscribe tujye tubana rwose cyane cyane pe. Mugire ibihe byiza cyane, bye bye.